Mwiriwe, nitwa Scovia, mbahaye ikaze ku Muhuza TV, nkaba nabasabaga ko twasharinga, twajya dufashanya dukora shares, subscribers. Hari inyigisho zitandukanye tuzajya tunyuza kuri channel Umuhuza TV zijyanye n'uko twakumira ubwinshi bw'abana bajya mu muhanda, tukarebera hamwe ni iki twakora, ni izihe ngamba twafata kugira ngo turwanye ubwinshi bw'abana baza mu muhanda, dore ko bamaze kuba benshi, abana batoya baza mu muhanda. Tukarebera hamwe ese hakorwa iki, twakora iki kugira ngo ubwinshi bw'abana batoya baza mu muhanda bugabanuke. Hari n'ibindi byinshi, ntabwo ari byo byonyine, hari ibindi tuzajya dufashanya twigira hamwe ukuntu bategura indabo, ukuntu wategura mu rugo se, ukuntu wategura indabo ahantu hose hakamera neza, n'ukuntu hari n'ibindi bijyanye no gutegura amafunguro. Turi mu rugo se twajya dutegura dute amafunguro, tukarya amafunguro ateguye neza. Ntabwo kurya neza ari uko amafunguro tuyasanga ahandi, burya n'iwacu mu rugo twamenya uko twakwitegurira amafunguro kandi mu buryo bworoheje. Murakoze.